Nyine nakubwiraga ati ziriya tariki zawe zizahura neza n'izuriya. Ngo iki? Oh. Ngiye kuki? Kuvuga ngo bimeze bite? Nari bimeze neza. Kandi urakaninje umunsi wose uragenda ukibuza. Umunsi wose umugabo wanjye ijambura ntabwo nageze mu mayibu. None se hari aho naguhamagaye nimba ari sangahe? Nuko nyine uratinda nayo nyiri mu kazi nuko mpita nyikupa. Reka umpamagaye ndi kuza ndi mu kazi ari saa 9. Nuko ndangije ndabibona mpita nkuhamagara mpita nsanga nabwiriwe. Nako naguhamagaye inyura ndakeka yanyuzemo hasi. Ntiwayifata nongeye guhamagara mpita numva nabwiriwe. Nari ndi mu kazi nyine ubwo ngubwo. Ubwo ko wari uri mu kazi nyine tujye kuri kumbi nabibonye nanjye ndaguhamagara akubona ariko nahise nkuhamagara. Wari uri mu biki mu kanya se ko byari bitinze ko nabonaga itari gucamo? Mu kanya nari gusa telefone nagiye kugemura ariko ntabwo nari nyifite nabwo mu ntoki. Nagize ngo wari uri na Pierre nzabakubitana ninongera kubasanga. Ariko Pierre zisa ndi kumwe na Pierre ko nibere mu isake nagiye kugemura. Pierre mba ndi kumwe na Pierre. Shabyihore ukuntu biba byandiye nkabura uko mbigenza. Reka ndajya ngo Pierre twigana amasaha angahe iminsi ingahe? Sandrine bwakira amanywa n'amajoro yose twigana. Ngaho mbwiza ukuri bwakira udahuye na Pierre uvugisha ukuri. Bwakira. Yewe hashira iminsi 2 mudahuye. Ku munsi n'iminsi 2 n'icyumweru cyashira. Ese mukundana na mukwa kangahe? Ariko uzi ikintu nzi ku bantu ukuntu abantu duharara. Iyo waryamanyeho n'umuntu rimwe ntabwo byakunda ko hashira igihe mutongeye guhura ntabwo byakunda. Yego umuntu kubera si. Sha byihorere kereka atarakunyurijemo wenda ngo ubanze bigende. Yewe namubwiye ikibazo mfite arangije aracyumva ariko yabizi. Arabizi. None se cyagiye mujya kuryamana mwaryamanye atazi ko ugifite? Ntabyo yari azi ko ntabyo namubwiyeho. Sha sinzi nyine gusa nta kundi ndagaza. Ntabwo yari abizi kuko nabimubwiyeho nyuma. Wabimubwiyeho nyuma? Ubona mwe muhora ari mubihoramo buri munsi mubihora mugera aho ubona nta cyerekezo uhita. Wapi se urabizi ko twese twabigizemo rimwe ni kangahe ubwo si rimwe ni rimwe njye sinajya kubona ukuntu. Nimba hari ibintu byanciye intege na biriya biboro biba birimo mwana. Nyine biza biri ariko njye nta kintu nigeze nkunda na kintu cyangwa se nze naryamana nawe. Wenda nabona Pierre kiriya kigabo cyo mwakubita ariko Sandrine reka nkubwire ikintu naraye nanatekereza ndyamye nijoro. Uri kumva? Biriya bihe wahuriyemo n'uriya mugabo w'inuza wo mu mujyi seriye nibyo uzahuza nabyo nagize ndavuga ati ndibuka ko igihe wabimbwiye ari muri ziriya tariki wigeze kumbwira. Ubwo ko buteganya ko nzabyara mu kwa kangahe? Ubwo buteganya ko nzabyara mu kwa kangahe? Mu kwa 12 mu matariki muri 20 na. Ntabwo ari muri 20 na. Uriya mugabo mu mujyi si mwahuye harya mu kwa 4 ku itariki 29 ndakeka. Ntabwo mbizi. Ngo ntabwo mbizi iziriya tariki wambwiye se ntabwo wari uzizi? Ntabwo ari izo. Neza tuvuge ko wambeshyaga se? Ubwo wabonye waguye mu mutego nakuvumbuye ubura uko ubigenza nkubwire impamvu waba warabinkiza ahubwo. Buriya naraye nkutekereza ijoro ryose nasinziye bwenda gucya. Urumva? Wararebye ubona uriya mugabo naho umuza ari uwo mu mujyi uravuga ati wayikubita kuri Eric twegeranye wenda byakora. Yego mana gusa nushaka none se kwa muganga? Wambwiriye igihe mperukira mu mihango ndababwira. Barangije amatariki banditse no ku ifishi ntigenda byeraho bitewe n'igihe narekeye imihango n'ubundi. Banditse ariko banditse itariki wababwiye weho? Mbabwira yo kugira iki? Bavuga itariki bishakiye bandika izo bashatse iyo ubabwiye bike. Ntabwo bandika izo bashaka ahubwo ati uheruka mu kujya mu mihango ku itariki zingahe. Nese Sandrine ukabwira igihe uherukira kuvamo kujyamo. Nta kindi n'andi matariki yo kubaza ngo yenda. Ngo mwahuye ryari? Ibyo byo kubaza nanjye bakubaza. Ya Sandrine, icyo nzi cyo reka nkubwire gusa uzabibona, umwana azagusobanurira nyuma nibwo uzabyemera. Seri nabinyuzemo neza nijoro ndara mbikorera imibare, ndavuga ati byanga byakunda, ahubwo wayirasha ugiye kuwugwamo ndagasa. Ubu burya ku murongo gato utaza kuva. Ugiye mu biki? Umuntu wambaye akadiho ngiye kubona akageni iwabo. Nabi. Nyiri. Kwezi. Ngaho mbwira. Nyine nakubwiraga ati ziriya tariki zawe zizahura neza n'izuriya mugabo. Ese uriya mugabo kutambwira izo mwahuriyeho kugira ngo menye neza kurimo kubeshya? Waba ziriya waba wapfuye kuzirota neza n'ukwezi n'inuza n'amatariki. Gusa ukwezi nakoze itariki zo ntabwo nzizi, kuko nawe ubwawe igihe twabaga mu tariki nsinya azi ukwezi. Ariko mu tariki ntabwo nzi. Tariki ntabwo ntazi. Sandrine, nkubwire ikindi kintu, kuba waramuvangiye umwana bishobotse ari n'uwanjye ari n'uwo mugabo waramuvangavanze uhura n'abatandukanye, azaza afite isura nta nubwo uzamenya se bizagucanga. Kuko reka nkubwire seriye ntabwo nari nsinziye no mu kazi, nari mfite ibitotsi ndi gusinzira, kubera ko mbere yo kuryama naryamye ndara ndeba ndi kugutekereza ndi kugenda ibyo mbikorera inuza mbihuzahuza mu mutwe. Seriye ngeze aho ndavuga ati byange bikunde. Harya se wasamye ukora mu mujyi? Ntabwo ubizi. Urabizi. Njyewe ndakeka nimeze nkusinya mu mujyi, kuko n'ubundi ndabizi neza n'ubundi guhera mu kwa kane kose. Ariko ntabwo natangiye kuyibura. Kandi uriya mugabo wo mu mujyi mwahuye mu kwa kane nibwo yigeze kuza kukureba. Mu kwa kane nabwo ukwezi niko kwari kuri kurangira. Sandrine man, reka nkubwire nge cyane hatari nyine, ariko uriya ninongera kuguhuza mwana n'undi mugabo seriye nzahita nkuvaho burundu, ntabwo ari ukubeshya bitewe n'ibyo nakoze n'umutwe ukuntu wandiye. Nongera kugusangana n'umuntu tuzagira, nzahita umubano wacu uzahita urangira aho seriye. Nuko ushaka wahagarika ibyo bintu ntabwo ari sawa mwana, sibyo? Sawa, ndaje mu kanya, reka nze ndebe akantu ndongera nkuvugisha, nari nanaguze amayinite, sibyo? Halo. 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 Ndumva ngarutse, ngaho mbwira ahantu wahuriye na Pierre rero. Mwakodesheje inzu, mwagiye mu kinani, mwagiye numbeshye? Nta na hamwe twagiye, sibyo ko yaje kusura karitsiye. Urw'iwacu? Urw'iwacu nyine. None se neza ko wumva byabaye nyine mufite mwabikoze mwabikoreye ni mu mujyi? So bambwiye ngo warangije kwahera se ngo uragenda ngo urazamuka mu mujyi. Mani mbwira we reko nshabiranye. Nakubeshya twabikoze mu rugo rwose ko yaraje kusura muri karitsiye. Iwanyu mu rugo? Mu rugo rwose se. Sha urabeshya ndagaswa aho ngaho. Yego mwana, tugiye kumva wagirizwa n'ikibasi. Pierre amanuka inaha mwirebera amanuka kibari. Ntabwo hazi mu rugo? Naha. Yego mwana yanjye. None wumva umuntu akubwira ngo iki noneho? None se yahamenye gute yajyaga he? Yahamenye ajya he, yahamenye gute? Yarambwiye ati ashaka kunsoma ko ndangije murangira. Araza. Arangije araza. Yicara muri saro mubikorera mu ntebe abakurambitsemo shamana yanjye. Sandrine, uzi ko njye niyo naba nteganya ko seriye niyo muhawe yaba adahari tutabana, uzi ko natagutwara? Ntabwo ari. Ni byiza.